Hello, how's in Rwanda? Muraho neza nshuti zacu. Twongeye kubaramutsa mwebwe mwese aho muherereye hirya no hino ku isi. Nizere ko mumerewe neza. Ha rero nk'uko muri kubibona ni muri how's in Rwanda. Aba mbazaniye inzu nziza, inzu isobanutse, inzu iri ahantu heza, heza cyane. Inzu ikaba igurishwa. Iyi nzu rero aba nababwira ko itagomba kubacika kubera ubwiza bwayo. Aha rero nk'uko muri kubibona ni imbere hayo, ngira ngo muri kubibona murabona rwose ko ari inzu nziza, ari inzu ngari, izi bazita villa. Ngiye kuyibatambagizamo ino nzu maze muyirebe, hanyuma numara kuyireba ubundi ibintu bijye mu buryo. Aha rero ni nyuma yayo, ngira ngo uko muri kubibona hani mu mbavu zayo. Muri kubibona zirimo irakorwa amasuku. Aha anegisi na negisi yayo, ngira ngo muri kubibona na negisi. Noneho ubu ngiye kuyibinjizamo kugira ngo murebe. Nzabaha n'indi foto yayo, indi video yayo ari nijoro, hanyuma murebe. Ubu rero twinjiyemo, ahangaha ni kuri terasi yayo. Ahangaha mwahabonye kuri terasi yayo. Noneho aha rero ni muri salo yayo, ni muri salo, ngira ngo muri kuyibona uburyo salo iteguye. Salo nziza, salo nini rwose. Erega buriya iyo wakoze ugakorera amafaranga, uba ukeneye kuba rwose ahantu heza, ukeneye kuba mu nzu nziza rwose, kubera ko uba warakoze amafaranga, warakoreye amafaranga. Mu by'iki gihe bakunda kuvuga ngo wakoze kofi, ngo mvuga z'ab'iki gihe, uriya muntu yakoze kofi. Aha rero muri sala manje, iri ikaba ari salo. Iyi muri kureba ni ku izine yayo. Murabona ko ino nzu iracyari nshya, nta bantu barabamo. Ni ukuvuga ngo uyiguze ufite amahirwe yo kuba mu nzu nshyashya. Niba utaraba mu nzu nshyashya rero, nuko inzu nshyashya iba imeze. Iyo uyiguze gutya uba ufite amahirwe yo guhita ugira gute uba muri iyi nzu. Ariko urangaye iyi nzu, haba diporomate bahita bayigukodesha, ugasanga umaze n'imyaka icumi utarayibamo, kubera ko baguha kontara y'igihe kinini cyane. Bahita baguha kontara y'igihe kinini, ugasanga rero umaze imyaka nk'icumi utaraba mu nzu yawe, watanze amafaranga, gusaba kwihera amafaranga. Iyo ni ku izine nk'uko uri kubibona, ikaba ari ku izine uri kubibona. Hanyuma ruriya rugi muri kubona hariya ni sitoke yayo. Hanyuma uru rugo nk'uko uri kubibona rukaba rujya hano mu gikari, ukaba ubibona ko ari urugi rusohoka. Reka rero nkomeze mbatambagize mbereke ino nzu. Ibonye iyi ikaba ari dushe na tuwalete, ngira ngo murabona ukuntu imeze neza cyane. Iyi ishobora gukoreshwa n'abashyitsi bari hano muri salo. Iki kikaba ari icyumba cyo hasi, ngira ngo murabona ko harimo garde robe. Ni ukuzanaho imyenda yawe, ukaza rwose imyenda yawe uyizana uhita uyiberamo. Ikindi, irindi banga riri muri iki cyumba cyo hasi, niba mwabibonye mureba amadirishya yacyo, ni ukuvuga ko kirarangaye kandi cyiza. Urabona ufite ubuhumekero, mureba aya madirishya. Aya madirishya ahantu uzayasanga rwose, ukabona inzu
Icyumba gifite aya madirishya, ujye umenya ko rwose iyo nzu isobanutse. Ngira ngo wayabonye rero rwose urabona umuyaga, gushyiramo byuma bizana umuyaga ntabwo ari ngombwa, kuko aya madirishya ubwayo ni manini, ubona angana n'inzugi. Hanyuma garderobe nayo mwayibonye. Hanyuma abantu bari hano mu cyumba bashobora gukoresha aha ngaha. Aha, ngira ngo murabona. Aha, iyi ni toilette. Hanyuma iyi ni lavabo yayo, urayibona. Ibintu birimo hano ni sumati. Urabona rero ko na shawa yo gukoresha woga, urabona ko rwose ari ibintu byiza. Hanyuma ku izi nzugi naho, izi nzugi wenda ushobora kwibwira ko ari inzugi ziciriritse, niba utekereza uko rwagura uzagende urugereke, bazakubwira igiciro cyayo. Noneho bare inzugi ziri hano kuri ino nzu, ubu uzahita wumva cya kintu uri kugura, inzu uri kugura agaciro kayo. Ubu rero tugiye hejuru mu nzu. Ha, hejuru n'amasikariye, turimo turazamuka tujya mu byumba byo hejuru. Mwibuke ko twabonye icyumba hasi, tugiye kubona ikindi cyumba hejuru. Ngiki nacyo gifite nk'aya madirishya nababwiye. Amadirishya nababwiye, ngira ngo murayabona. Ikibazo rero ni uko mbereka amazu mukajya kuyakopera gusa, ubu uzasanga ino nzu mwahisemo yubaka. Ndabereka mbese ndabazanira mugahita mukopera, mbazanira pura. Ariko iyo yakugora kubera ko uyu mugabo akoresha abazungu gusa, akoresha abazungu iyo yubaka. Kandi nabonye aha kane kuvuga byinshi da, mutazajya kubashaka, muzambaze tuzabereka nta kibazo. Iyi rero ni dushe nayo y'iki cyumba na tuwarete, nk'uko bisa bimeze. Iriya nyine ni ravabo nayo mwayibonye, urabona ko ni hanini. Iyi ni dushe nini imeze neza, ukeneye rwose kuhagura nta kibazo, wowe uraza hano muri hawuze na Rwanda tugufashe. Iki kikaba ari icyumba cya kabiri, ubwo tugiye kubereka icyumba cya gatatu. Icyumba cya gatatu rero ngiki hano, buri cyumba cyose gifite dushe na tuwarete. Aha, gifite dushe na tuwarete buri cyumba cyose. Wowe icyo nakubwiye ni ukuza hano wishyiriramo ibintu, ko urabona ko ibintu byose rwose birimo. Nk'uko rero uri kubibona, iki ni icyumba cya gatatu. Hanyuma iyi ni terase yacyo, uri hano hejuru wirebera hano hasi, uri kuri terase utawirebera hano hasi. Hanyuma ibintu bikarushaho kugenda neza. Icyumba cya gatatu murakibona uko kimeze. Hanyuma mukomeze murebe ino nzu, amafoto yayo. Hanyuma duhamagare kuri telefone 0788635601 cyangwa mutwandikire kuri email francois.arobaz@gmail.com cyangwa mudusange kuri website www.adolas.com. Ahandi mushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga. Hanyuma rero nshuti zacu za hawuze ini Rwanda, iyi nzu
nk'uko nyine muri kuyibona, ikaba iherereye hano mu mujyi wa Kigali aho bita Gacuriro. Iyi nzu rero ikaba igurishwa amadolari 350,000. Ubwo nawe wakuba hanyuma iyi nzu ukayegukana ikaba iyawe. Hanyuma ukaba ufite inzu ahantu hasobanutse. Gacuriro murahazi mwese.